Umuyobozi wa Banki y'Isi mu Rwanda Rolande Pryce avuga ko iyi banki yashimye ku Rwanda rwitwaye mu kurwana ku bukungu muri ibi bihe bya COVID-19 ndetse avuga ko iyi banki yakoranye n'inzego zibishinzwe mu gushyiraho imirongo migari no kugena ibikenewe kurusha ibindi mu rugamba rwo kuzahura ubukungu bwahungabanyijwe n'iki cyorezo cya COVID-19. We have already and very recently supported. Twamaze gufatanya mu kubona amafaranga yashyizwe mu kigega nzahura bukungu cyashyizweho na leta, kandi iki kigega nizera ko ari igikoresho gikomeye leta ifite muri uru rugamba rwo kuzahura ubukungu, kandi aya mafaranga agera kuri miliyoni 150 azajya muri banki maze akoreshwa mu gufasha abashoramari mu kubona amafaranga ahendutse kandi yishyurwa mu gihe kirekire, ku buryo bazabona uko bongera ibikoresho byabo cyangwa bongera ibyo bakora, bityo bibafasha gukomeza ibikorwa byabo muri ibi bihe by'icyorezo. Umuyobozi wa Banki y'Isi mu Rwanda kandi avuga ko iyi banki izakomeza gukorana n'u Rwanda mu kuzahura ubukungu mu nzego zitandukanye zirimo izizamura imibereho y'abaturage n'ibindi basanzwe bafatanya. Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi Dr. Uziyendagijimana avuga ko ibiganiro by'abayobozi bombi byibanze ku bufatanye bw'u Rwanda n'iyi banki, cyane cyane muri ibi bihe u Rwanda rugihanganye n'icyorezo cya COVID-19, ariko hari n'imishinga mishya ijyanye no guteza imbere ikoranabuhanga hongerwa ibikorwa remezo by'ikoranabuhanga mu nzego z'uburezi ndetse n'ubuvuzi. Uretse ibi, Minisitiri Dr. Uziyendagijimana avuga ko Banki y'Isi yafashije cyane ikigega nzahurabukungu cyashyizweho na leta, kandi ko ibi byitezweho gufasha leta mu rugamba rwo kuzahura ubukungu. Hari umushinga twamaze gusinya muri iyi minsi wo kongera ubushobozi muri cya kigega kigamije gufasha inzego ibikorwa by'abikorera byagizweho ingaruka zikomeye n'icyorezo cya COVID-19, miliyoni zigera ku 150 z'amadolari, ndetse twafatanya na World Bank gushaka n'undi muterankunga washyira amande miliyoni zigera ku 100, yose amakaba miliyoni 250 aziyongera ku kigega dusanganywe cyari cyaratangiranye angana na miliyoni 100 z'amadolari. Bigize ati mare ikigega kigira ubushobozi buhagije bitume ndetse n'ibyafashwaga byaguka kurushaho kugira ngo turebe uburyo byagira umusanzu ugaragara mu kuzahura ubukungu bw'igihugu. Banki y'Isi ni umwe mu baterankunga bakomeye b'imishinga y'iterambere mu Rwanda. Mu mishinga yibandaho mu Rwanda harimo ubuhinzi, ingufu, uburezi ndetse n'ubwikorezi. Fiston Felix Abineza, i Kigali.